Yes, bakunzi banjye mu nkunda kandi munkurikirana kuri Rashina Alice TV, uyu munsi nabazaniye abagabo tuvuye shoot. Ni abagabo babiri natazi gusa ngo bakora iki. Ubwo baje shoot, baje batugwira, ntabwo twari turi kumwe. We boss wanjye, bimeze bite ariko? Salamu alaikum. Muvuye hehe se, we n'uriya mugabo wundi? Kwirayidi. Muvuye ku irayidi? Sha, abisilamu menya bari mu kazi mw'ibi bihe. Ni weekend, nawe urabibona. Uyu mugabo ko ndareba nabira, mugabo. Yego. Kureba nabi bya hatari. Afure. Noneho mbega ijisho, mana yanjye we, niko. Ibyo ni ibisanzwe nka misa ya mbere. Gusa ntabwo urimo urareshya n'undi. Undi ndi kubona igice cyo hejuru, ariko wowe icyawe ndi kubona urutwe gusa. Se ntabwo ndeba? Ntabwo ndimo ndakureba. Oya. Oh guys, murabibona rero, ni umujeni, ni umujeni. Ugende ntukarebe muri za kamera zose zo ku muhanda z'iki. Ni umujeni. Murimo muranga kureba muri kamera se? Iyo muzirebyemo mubikize? Ninde wabashutse ko kureba muri kamera ari bibi? Niko, irayidi yari imeze ite se, basaza? Twagiye twafutuye nyine. Guys, turi mu misozi. Oya da, turi mu misozi. Narababwiye rashi, akavura kari kugwa ni kenshi. Nabwiye ngo nzajya ngenda mbazanira impano. Ese muri mwese mufite impano? Turazifite. Impano yawe ni ukugira gute? Iya mbere ni ukugira gutya. Oya se kandi. Wabibonye. Kumuzamura gutyo gusa niyo mpano ya mbere? Ni imbaraga. Uziko ibyo bintu ari ibya hatari. Ah, naribi naribi, mujene wanjye. Yo. Oh guys, ubu rero ndimo ndagendana n'abajeni bangahe gusa. Uyu mujeni wundi, Igikapu cy'amafaranga ariko. uyu mujeni wundi ntabwo ndimo ndamubona neza. Utazatinya. Wambonye neza, wambonye. Mwamubonye neza. Mwamubonye. Ibaze, sinzi niba ndi kumva icyo kintu cyawe kabisa, ewe we. Kubaza padiri ngo icyo ni igice ufite mu nkongoro, kandi neza uzi yuko ari ukarisiti. Yigo se. Seriya. Guys, akavura kabaye kenshi rero, turi kugenda imihanda iba yabaye ibisazi. Ndi kugendana n'abajeni banjye gutya gake gakeya, nisangiye mu nzira, ariko uwo mugabo ari kureba nabi, ntagabanya amaso. Si ukukubeshya, ayo maso yawe ari kunkanga. Wari ubizi ko ufite amaso akangana? Amaso manini aruta ayo yawe. Shanjye nta maso ngira. Wari ubi Dukamera, uradusigira amafaranga. Oya, amafaranga se ndi kubakamera? Njye ndimo ndiyuhagirira umwana, muramenye. Dore uyu mugabo bamuhekerera igikapu, bareshya. Tuvuye kwigemurira n'umugore mu bitaro, twakubeshyaga. Mwagemuriye umugore mu bitaro? Iyo ibitaro se bigemurira umugore ibitaro kuki? Twasanze muganga amaze kumukorera césarienne. Iyi? Césarienne. Iyi? Césarienne. Césarienne ni ibiki? Kumwongerera, ni ukumwongerera. Césarienne ni ibiki? Kumwongerera. Kumwongerera iki? Numva ngo ni ukumushyira ku iseta. Tugiye tudasezeye, ariko twe ntabwo tujya tugenda tudasezeye nyine. Gahunda yacu se si kwa kundi kwaje? Abajeni, twabwira guki se abakunzi bacu ra? Abakunzi bacu badukurikiranye. Bawe nande tutarakomeza? Tubaduhaye. Oya, abakunzi bawe nande? N'abanyarwanda bose. N'aba? Abanyarwanda bose. N'aba? Nyarwanda. Twababwira ngo iki? Tubabwira ijambo rimwe, ubundi tuhita dukora wagwani, tugenda dusezera, twikomereza. Hano hantu ko ari habi cyane se? Hano hantu ni habi cyane, reka dufatire mu direction. Tubabwire ngo iki dusezera? Bansezerere petit frère. Bababwira ngo ugafu kano. Ngo? Ugafu kano. Nicyo uzi gusa? See you tomorrow. Oya da, urabasezeye. Nawe babwira akantu kamwe. I love you so much. Guys, Turabakunda turagiye cyane. rero, turabakunda cyane. Mbashimira mwewe mwakoze subscribe kuri aka gacano. Ibintu nakagaruka, tuzadukomeza tubatemo for sure.